Amakuru ni meza. Chéri, ni ukuri kw'Imana umaze iminsi utaha amajoro. Njyewe iby'ubukwe n'ibyatsi ndaza Ako niko kantu ngiye gukosora. Ntabwo Ako si chéri, ubukwe bwacu uri kubuvuga iki? Oya, ibyo ngiye kubikosora chéri, umva, ibyo byihorere, ngiye kubikosora pe. Ndashonje, merewe nabi, uyu mwana nawe yatuma numva. Ka bébé katangiye gutera imigeri se? Ewe data we! Ariko se chéri, uva agatimba uzakambara ute na bébé n'imigeri abagutera? Ubwo uzajya ugenda mu gatimba gushotagura imigeri zigaragara. Mbese numva, mbese nzajya ngenda numva ndi fière, ngenda nguhungurira nimubona isazi, ibintu mbese ari Ariko se ubu se waba ubuhagaritse nibura igihe gitoya, ubanza Ugomba ukaruhuka. kuba umugore wemewe. Ubu se nabwirwa nte? Ugomba kuba umugore wemewe, Uri gushaka nkazabyara ubukwe, nemewe. ubukwe, wagira ngo nibwo bukwe bwa nyuma bwawe. Nkazabyara nemewe, chéri, nkazabyara nemewe. Nibwo bukwe bwa nyuma bwawe. Undi ukwemera n'indi utari njyewe. Mana we nyagasani! Ihora guhamagaye. Bangira we n'indera. Uri baraguhamagaye. Cyangwa ngo ni ureba iyi nimero? Oya, ntabwo ari iyanjye. Ndeba neza. Ni iyawe iyo, ntabwo ari iyanjye. Kubisi iyo ni iyanjye. Yesu! Allô, allô, ndakumva. None se wowe ntabwo uri kunyumva? Ntabwo uri kunyumva? Eh? Ariko chéri, uwo ninde uri kukumva? Umva, none se Uwo ninde wumva ndakumva atari neza, njyewe wumvaga? ndakumva. Ariko si uyu mugabo. Uyu ninde uri kubwira ngo uramwumva atari njyewe wumvaga? Oya, ninjye ugomba kumva. None se urumva Kandi bisigaye warahindutse. Ejo bundi ntabwo nabonye Warahindutse. message muri telefone yawe ivuga ngo "Chéri kiriya, chéri kiriya" n'ibiki? None ubwo uramwumva? Umva, yewe ibi bintu turabisubiramo, urumva? Ibi bintu turabisubiramo, ibintu turabisubiramo, urumva? Urumva, urumva neza? Mana we, Yesu, ako wa mugabo we, Ariko umva, umva, nanjye umbwire. ndaza umva, ndashatse umva, reka nzashaka abagore twaribohoye we. Mwaribohoye, mwaribohoye. Ugomba kuza. Mwaribohoye kuzajya uzajya ujya inyuma nakira. Kubita urukweto urwana nawe, mwana wanjye. Yuh, mana we, yuh, mana we, yuh, baranyisha. Yuh, mana we, yuh, wakigabo we, reka nzasha, reka nze, reka nze. Ariko se uriya mugabo azakubita mu gitondo, akubite ku manywa, akubite nijoro, ariko mana. Aba hano aba se minisitiri, noneho se kandi byagenze bite? Naravuye nabyo ntabwo wabimenyesha, ntabwo wabishobora. Byagenze Uzi ko ute? ejo bundi umpamagara. Sha, wa mugabo wese atarankubita, numva neza igiye kuvamo, kandi urabona ko ari Cyagiye nguhamagara se ko tutanumvikanye se byagenze? Arankubita, arankubita, nkubita kunda, nkubita. Ariko nakuriya kiriya kigabo kireke, kiriya kigabo kikajya gukubita. Niko bimeze, niko bimeze, niko bimeze, ngomba kumureka. Ko sinakubwiye ko ngukunda, wamuretse n'inda, ariko yaguteye n'inda. Iya, imva, dufite umurenge ejo bundi, nawe urabizi ko tugiye kujya mu bukwe, ariko noneho ubu nkeneye umuntu umara intimba. Dore mbaye nihangane ngiye. Ariko ndagukunda njyewe, ndagukunda muri njye, ngomba kuguhoza ayo marira. Oya, ngomba kuguhoza ayo marira. Sinzi ko ikibazo ufite ari ikihe, wagitaye ariko. None se tenge uriya ntabwo mukundana se? Ntabwo mukundana? Kare. Ejo muri sinumvisha abaturanyi bavuga ko mufite namwe ubukwe. Ntabwo numvisha babivuga? Karya gakobwa Uriya mwana si mwiza se? Reka, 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 reka. Ariko se chéri, uwo muntu ugiye mwahereye muri kumwe kuva ryari, mupanga iki? Usigaye unanyihakana ko ku manywa y'ihangu? Igihe nagukunde, nkakwizera, umusatsi nkawugumariraho, icyizere cyose naguhaye, none usigaye unca inyuma. Ese iyi ndwanya urimo ukoraho ni iyawe, niyo wayimuteye, cyangwa? Sobanurira se, sobanurira. Itonde, itonde. Ikomada wowe, nindakubwira ko umvaringa wowe niyo umugabo wanjye cyangwa? Uretse gato, umva. Ayiwe! Wabaye iki? Uyu mugore mupanga iki buri munsi, igihe muhora muri kumwe, igihe mwahereye muri kumwe? Oya, ariko Mupanga iki? ni ukumusuhuza bivuze wowe. Wari uri kunyihakana se? Nakumva wari uri Kwihakana ute ko ngukunda? Reka reka, ibyo Umugore nkunda. Ndabirambiwe. Niba ari uwo ngo wahisemo bari Oya, ariko gutwara. Ko ngukunda. Uyu mugore muragusabana kuri Ahubwo gereka mbe narigendere. Oya. Reka njye nigendere, reka nigendere rwose. Oya, ariko nawe wihangane, nta kintu dupanga, ntacyo pe. Ntabwo ubona ko uri umubyeyi, umuntu w'umubyeyi ajya Nta kintu dupanga. Umwana ungana gutya, uyu Nta kintu uruhinja, dupanga. uruhinja, njyewe noneho najya kuri uru. Oya rwose ese wowe nubona uyu nguyu Oya, ntumuzi wowe umugabo ntumuzi. Kandi ndigendeye uzabana Oya, oya, Ahubwo njye reka nkwereke. Shwi shwi shwi. Oya. Reka nkwereke. Oya. Reka nkwereke da. Akishe. Ubundi ari agakobwa kikaza katuvangira ibyacu wabonye ukuntu kanyifashishije cyagiye, wabonye ukuntu byagenze, maze nawe ukagira ubwoba ngo uragiye uranyeretse urukundo koko. Ubona ukuntu mba maze kugira ngo bamfatirane. Oya, ruranta kuntu urukundo, ugomba kundwanirira ukamba hafi. Nakuba hafi. Nimba aje nyine nkabwira tukamucabiranya akuburyo ari bugenda, n'ubu ubona ko tuba turutanwa nyine. Tugomba kukubwira kabisa. Sinongeye nkababona, hanyuma se ubu noneho muri mu biki? Ariko se wa mukobwa, buri gihe wowe utera uturutse. Ni ibiki mwamurimo? Ni ibiki mwamurimo? Ariko se uyu mugabo nawe, uyu mugabo. None se mushaka ko gicara no muranirana, ariko ubu Abagabo b'iki gihe. Ubu buhehesi mwihaye noneho ubu hazaza noneho. Mwana we. Nanjye we.